Okay guys, hari umuntu wambaje ngo ni gute wa checkinga ko ufite Google Adsense mbere yuko ukora monetization. Nkuko twabibonye ntago byemeye gushyira Google Adsense ebyiri muri channel imwe kubera ko bita biguteza ikibazo ku buryo na monetization yawe itakomeza. Uwo muntu yabaje neza kubera ari ikibazo rusange. Ndabizi abantu benshi bagifungura YouTube vuba bakeneye kumenya se dufite Google Adsense cyangwa ntazo dufite. Nimba tuzifite tutazafungura izindi kugira bitaduteza ikibazo. Ngiye kubereka ukuntu wa checkinga. Nawe turi mu cyumweru cyo kubaza ndetse no gusubizwa. Wowe urebe ko ikibazo cyawe cyanditse muri comment, nawe iki kibazo ni wari ugifite uhita umbwira muri comment niba gisubijwe, hanyuma uhita umbaza ikindi ngusubize, nawe yumvireho, nawe abaze, nawe wumvireho. Nimugire ikibazo cyo kubaza muri comment, kandi ikibazo nujya wumva gisubijwe ujye ugirira gutya muri comment kandi like n'ahandi hose umbwire ko biciyemo. Reka rero duhite dukomeza mbere ku buryo wa checkinga nimba ufite Google Adsense kugira ngo wirinde kuza creatinga iyindi. Banza wibuke itegeko. Birazira kirazira kikaziririzwa nta Google Adsense ebyiri zijya muri YouTube channel imwe. Iyo bikoze biba ari amabara ndetse YouTube channel yawe monetization ishobora guhagarara cyangwa se ntibayiguhe. Okay? Ariko birashoboka ko YouTube channel nyinshi zishobora kujya kuri Adsense imwe. Icyo kintu nimumaze kugishyira mu mutwe, reka nze mitembereka process ku yindi y'uburyo wa checkinga nimba hari Google Adsense waba ufite, waba utayifite. Hari video twakoze zo kuyikora. Nimba nanone ushaka kuzayikora ugiye gukora monetization, nabyo nta kibazo rwose. Ndagira ngo umenye ngo uyu mwanya uhagaze he, se ufite Adsense cyangwa ntayo ufite. Hanyuma reka dutangire. Ndabitse ko tubana na Twika SMM, ikaba ariyo company yonyine hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga iribuze kugufasha kubona ama YouTube channel monetize ku buryo utangira guhembwa gakirigita udufaranga twa YouTube, cyangwa se bakaguha aba subscribers kandi ku giciro cyiza. Hanyuma abantu bakeneye aba followers, baba kuri Instagram, baba kuri TikTok, baba kuri Facebook, views, likes ndetse n'izindi services zitandukanye, basure kuri website yabo ni wa@twikasmm.com, cyangwa bahamagare cyangwa bandikire kuri WhatsApp 0793255661. Ndabutsa kandi ko tubana na icyanzu.com, niyo website hano mu Rwanda yiyemeje gufasha aba small creators. Niba ari bwo gitangira ntugire ikibazo, nuza gukenera ibikoresho byaba camera stand, bya microphone za wireless cyangwa se z'imigozi, waba ukeneye ama ring light, ibintu byose byagufasha gukesha ama video yawe ndetse no kugira amajwi meza hano kuri video zawe, uhawe ikaze ku cyanzu.com. Sura website yabo ni wa@icyanzu.com, cyangwa bahamagare kuri 0788631777. Ubundi nawe ahantu hose waba uherereye birakugeraho kandi nta kindi giciro kiyongerewe. icyanzu.com, your internet, your capital. Let's go. Okay, reka duhite twihuta cyane tureba noneho ukuntu wabicekinga. Ukuntu wabikora rero, uraza ufungura application yawe ya Chrome cyangwa indi browser ariyo yose ukoresha. Numara kuyifungura gutya, uraza hano hejuru muri search, hano hejuru wandike muti Adsense. Ijambo Adsense ryonyine gutya, nta kindi kintu urengejeho. Nurangiza ukihita ukanda enter. Nimba ari mu mashini cyangwa muri telefone nta kibazo, uraza uhita ukanda kuri iyi link ya mbere baguhaye yanditseho Google Adsense, gutya uyikandeho. Hano nyamukuru tugiye kureba nimba dufite Google Adsense account, kubera ko twarabibonye ko ari bibi kugira ebyiri cyangwa se kuzigira kuri email zitandukanye bikisanga byiteranye. Ibyo byose ndaje mbibabwire. Urahita uyingukira kuri iyi dashboard imeze gutya. Wowe ikintu uri buhita ukora, uraza uhita ukanda kuri utu turongo dutatu turi hano mu nguni y'ibumoso bwa telefone yawe, ukandiho gutya. Hano turahita tugira option ebyiri, arimo itubwira ngo sign up na sign in. Ariko twebwe kubera ko tugiye gucekinga nimba hariyo dufite, tugiye gucekinga nta kindi kintu tugiye gukora. Uraza uhita ukanda hano handitse sign in gutya. Nukanda kuri sign in barahita bakwinjiza muri ntuze yawe, muri Adsense yawe. Nukuvuga ngo iyi Adsense twinjiyemo bitubwiye ko dufite Google Adsense account, ahubwo ishobora kuba isetinze neza cyangwa se isetinze nabi, ariko hano tumenye ko dufite Google Adsense account. Okay? Noneho hano ikintu uri buhita ukora, numara kumenya ko uyifite gutya, nusanga bakoze sign in bigakunda, menya ko ufite Google Adsense. Ubwo kirazira kuza creatinga iyindi, ahubwo urakoresha uko ushoboye kugira ngo uze gukosora amakosa yaba ari muri iyi ngiyi. Okay? Aha ni kuri iyi email dufite muri telefone yacu, kuko hari abantu baba bafite ama email menshi. Noneho rero umuntu udafite Adsense nimwe account araza gusanga baramubwira ngo create Adsense account. Agikanda kuri sign in bareta bamubwira ngo a creating. Nusanga bakubwira ngo create,
umenye ko nta AdSense ufite, ushobora kubireka ukazayicreating ugiye gukora monetize, cyangwa se ukayicreatinga ukazamenya ko wajya gukora monetization ukazibuka ko hari iyo ufite, bityo ntugire gute ntucreating yindi bagahita bayikujyanaho. Kirazira gucreating AdSense imwe ufite iyindi. Hano rero ni kuri email imwe, ku muntu ufite email imwe muri telefone niwe ugomba gucekinga gutya, ubwo yasanga bamubwiye ngo create akamenya ko nta AdSense afite, yasanga bamubwiye ngo afite cyangwa se agakora login agahita abona abonye iyi dashboard twebwe tubonye, ahita amenya ko ayifite, bityo nta yindi ukeneye ku editing iyi ngiyi ufite ukayikora neza, cyangwa se ukayireka uko imeze kugira ngo ari uzakoresha. Noneho wakwibaza ngo ku bantu bafite ama-email menshi mu matelefone yabo bigenda bite? Ikintu rero hano uhita ukora, uhita uza ugakanda hano kuri iyi foto yawe, ubwo ndavuga abantu bafite ama-email menshi muri telefone imwe, kugira ngo bamenye nimba hari AdSense iri ku yindi email. Kuvuga ngo urafata liste y'ama-email ufite yose, nurangiza ugenda uyakanda. Turaza dukande kuri iyi kuri iyi foto yacu gutya, kuri iyi foto yacu gutya. Niturangiza urabona ko hahise haza ama-email abiri. Ukuvuga ngo mbere na mbere tubonye ko kuri iyi email ya mbere dufiteho AdSense. Ubwo nimba ariyo dufiteho channel tunashaka kuzahuza na AdSense, nyine tumenye ko dufite email. Noneho turahita tujya kuri iyi channel, kuri iyi nuze ya kabiri, tuyikandeho gutya iyi email ya kabiri, turebe nayo ko dufite, tumenye ko nayo dufite AdSense cyangwa tutayifite. Urabona ko naho tuyifite, bivuze ngo rero izi email zombi zifiteho AdSense. Ushobora kugira email AdSense kuri email zitandukanye, ukuvuga ngo nanone ntushobora kugira AdSense nyinshi kuri email imwe, oya. Ahubwo abantu bikunda kubera ikibazo na abantu bafite ama-email menshi bakayakora ama AdSense atandukanye, noneho bakazibeshya ayo ma AdSense bakaba bayahuza na channel yabo batabizi, cyangwa se bigahura barangiza bajya kumonetiza bakavuga ko ntazo bafite, kandi kuri email runaka wari ufiteho AdSense. Rero hano urabona ko ningi ifiteho AdSense. Ukuvuga ngo uraza kujya kuri liste y'ama-email ufite, ugenda uyakora login, wandikamo AdSense, ureba ko hari AdSense account ufiteho. Nuza gusanga byose bakubwira ngo create, umenye ko nta AdSense nimwe ufite. Nuza gusanga zose bakwereka dashboard nk'izi ngizi, umenye ko ufite AdSense account, utangira ukurikirana amakuru yayo, unamenye ukuntu ya makuru arimo nimba ameze neza, ashoboka kuyediting, adashoboka urebe uburyo nabwo wabyitwaramo. Izo video zose narazikoze, waza kuzireba hano munsi witunze. Ndizera neza ko umuntu wabaje ikibazo kijyanye n'ukuntu wa checkinga AdSense account yaba asobanukiwe. Hanyuma nawe nimba hari ikindi ujya wibaza, mbwira hano muri comment, nonanga ndagukorera video. Mugiye kujya mubona video nyinshi kubera ko tuzaduhora twakira ibibazo n'ibisubizo byanyu hano, hanyuma wowe uzafungura inzogera kugira ngo ujye ureba ngo twasubije iki. Ndabakunda, reka duhure muri video ita. Bye.